Murakoze kuduha ikaze. Amakuru ni meza, tumeze neza. Mbikuri mbajije ikibazo cyiza. Imyitwarire y'abafana kuri match twakinnye na Gasogi, bamwe namwe mu bafana natwe twaratunguwe nk'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport. Twaratunguwe kuko twatunguwe n'imyitwarire twabonye itari myiza, ndetse ni nayo mpamvu nk'uko wari ubivuze bimaze iminsi bivugwaho n'abantu benshi ndetse batandukanye. Ni imyitwarire itaradushimishije nk'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport. Niyo mpamvu twafashe iya mbere mu kugira ibyo dutangira gukora kuri iriya myitwarire. Nyuma y'umukino kuko twabonye ko bamwe mu bafana batitwaye neza, habaye inama yo guhuza abayobozi b'amafan club, bikozwe n'umuyobozi w'abafana, kugira ngo dushake uburyo twamenya bamwe mu bafana bagaragaje iriya myitwarire idahwitse ku kibuga. Byarakozwe, ni ibintu byo gucukumbura kuko turashaka ko bahanwa, turashaka ko bahanwa bitewe n'imyitwarire kuko iratandukanye, ariko rwose nibyo turimo kandi tugomba kubahana by'intangarugero. Urabona mu cyumba cya stade haba harimo abantu benshi kandi dufite n'ayo mashusho koko, kandi harimo abayobozi b'amafan club bamwe na bamwe baraziranye, hari abo bazi, hari abaduha amakuru bavuga ati kanaka yakoze ibi, undi kanaka yakoze ibi. Abantu bazahanwa hakurikijwe imyitwarire idahwitse bagiye bakora, kuko ntabwo bose bakoze ibingana, ariko mu by'ukuri ntabwo ni ibintu bitadushimishije natwe nk'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport. Ibihano twebwe twabateganyiriza nka ekipe kubera imyitwarire idahwitse bagaragaje ni ibihano bijyanye na siporo n'ubundi. Ni nko kubahagarika mu bikorwa bya siporo bya Kiyovu Sport kugira ngo tubereke ko tubabaye. Ni ukubahagarika rwose, ndetse bagahagarikwa igihe gitandukanye bitewe n'uburyo bagiye bitwara. Ariko kuko ari siporo, ibihano biteganyirijwe ni ibyo ngibyo, ni ukubahagarika ku bibuga gusa no kwitabira ibindi bikorwa ibyo byose bya Kiyovu Sport. Mu by'ukuri ni ikigaragaza ko byafashe indi ntera, kuko nanjye ndari narabibonye, ni abayobozi benshi batandukanye bagiye babikomozaho, ariko nkanjye perezida wa Kiyovu ntago rwose nanjye ndabinenga ndetse cyane. Niyo mpamvu natwe dushaka ko bahanwa vuba, kandi mu izina ry'abakunzi n'abafana ba Kiyovu Sport ndi umwe ubahagarariye nka perezida. Nanjye uriya mudamu hari imbabazi mugomba, ni brand y'igihugu, umusifuzi w'umuhanga wo ku rwego mpuzamahanga. Ntago ntagira imyitwarire yadushimishije. Nagerageje guhamagara nimero ye, nashatse nimero ye ndamuhamagara, ariko nimero ye ntago icamo. Tureke no kuba ndi perezida wa Kiyovu, nshobora no kumwisikiza nk'umusportif, kuko ni ibintu hari abakubwira ko yagize ikibazo, ariko ni abafana, ni muri stade, nawe abifate nka siporo, ntago ari ibintu, ni amarangamutima, ni ikipe y'abafana benshi kuba baragize amarangamutima bakarenza urugero. Niyo mpamvu natwe tugomba kubahana, shishikariza n'abandi ko bagerageza kugarura imyitwarire myiza ku kibuga, ariko ubundi rwose natwe turamusaba imbabazi. Ikintu nabwira abafana ba Kiyovu Sport ni uko amarangamutima ntago agomba kurenga afite umusifuzi niwe ubuzi ibyo ari gukora mu kibuga. Twe tuba turebera kure, we yarabyize, ibyo akora arabizi. Ushobora ku iyo utanyuzwe ntabwo bivuga ko wibwe, kandi hari n'inzego nabo zibakurikirana iyo bakoze amakosa. Nta burenganzira umufana uwo ari we wese, uwo ari we, niba uri umuyobozi wa ekipi, icyo waba uri cyo cyose, nta muntu ufite uburenganzira ku musifuzi cyangwa ku mujajinga atari inzego zibishinzwe. So, nabashishikariza yo kujya bemera ibyo abasifuzi bakoze, kuko n'uburenganzira bahabwa n'amategeko kubikora bari mu kibuga, kandi bo bareba hafi twe tutabona. Nababwira rero kujya bemera ivyo arbitre yahisemo. Ikibazo cya Sari Mati kidusigiye isomo ry'uko abayobozi b'amafan club bagomba kujya bagirana inama kenshi n'abafana kugira ngo bahwiturire imyitwarire myiza, babwire uburyo abafana bitwara, babonane kenshi, babwire ko batagomba
amarangamutima yabo atagomba kurenga urugero ngo babe babreminga umusifuzi kandi kumva ko ari nanone turi muri siporo ntago duhanganye ntago ari ibintu ni siporo ni ibintu byo kwishimisha ntago bijemo gutukana no gushwana ntago bakiri siporo niyo mpamvu na n'umusifuzi twahoteye nawe bifate nka siporo ayifate nka siporo n'abafana nta hantu ubuyobozi bwe bubizi nta nubwo ndetse n'abamubreminga agasi abafana bicara si abayobozi baba bari nawe ndamukangurira ko yifatamo nka siporo ubundi tuyifate nka siporo ariko bagomba guhanwa by'intangarugero ariko bidusigi isomo ryiza ry'uko abayobozi b'amafan club bazajya bahura n'abafana n'abo bahagarariye kenshi kugira ngo babwira n'uko bazajya bitwara kuri match za Kiyovu izajya iba yakinye mbaje ikibazo cyiza ekipe ya Kiyovu Sport imeze neza ekipe nkuru nkuko tuba tugiye guhura ni ekipe nkuru nayo bizi ko igiye guhura n'indi kipe nkuru abakinnyi bari muri modo nziza bari gukora imyitozo bose abadafite ibibazo by'imvune bamwe kugenda bagaruka tumeze neza ekipe iramenyeranye ko nubwo twakinnye na Gasogi ubona ko ekipe yacu iri hejuru kandi hari abakinnyi batari barimo ariko kuri APR nkeka ko abakinnyi bazaba bahari tuzitwara neza shampiyona yo kurse turi ku gikombe icyo dushaka abakinnyi bazi ibyo basabwa ubuyobozi bwa ekipe buzi ibyo bugomba gukora kugira ngo ekipe ibe muri condition nziza ekipe iri muri condition nziza twiteguye gukina na APR ndetse tukanayitsinda ingamba zijyanye na discipline zo twazishyizeho kuko niyo mpamvu twagize hari abagomba guhanwa mu myitwarire muri bamwe mu bafana bagize iriya myitwarire bagomba guhanwa kugira ngo n'abandi barebereho kuko iriya myitwarire ntabwo yadushimishije ingamba zo ziriho kandi baraza guhanwa rwose n'amafoto yabo ajye hanze n'abaribo n'ibihano bahawe kandi vuba cyane kuko birimo birakurikiranwa kugira ngo duhane umuntu dukurikije imyitwarire ye bose imyitwarire ntabwo yagenze kimwe hari uwabatukanye hari n'abagerageje gusanga umusifuzi ngo kuri vestiaire ibyo ni nibyo numva n'amavideo arabigaragaza so turimo turagerageza uburyo tubahana kugira ngo bibere akabarore n'abandi bajye bitwararika twashyizeho ingamba kuko ari n'umukino uzabera ku kibuga cyacu ariko twakiriye noneho hari ingamba z'uko n'undi wo twakiriye biratworohera hari abantu ubungubu bazajya bareba umupira ariko bashinzwe bareba no mu bafana uwagira imyitwarire idahwitse nk'iyo twabonye kuri iriya match ya Gasogi kuri APR hari izindi ngamba noneho zafashwe kuri match zose tuzajya twakira bizajya bitworohera kugira ngo tubashe gukurikirana imyitwarire y'abafana itari myiza kuko hari abantu bazajya bashinzwe kureba hari abafana bagenzi babo twashyizeho bazajya bashinzwe kureba uwagira imyitwarire itari myiza ari wese ikintu nabwira abafana ba Kiyovu Sport ni ukwitabira ari benshi kuko tuzakina umupira mwiza ikipe muri kondisiyo nziza hari twakinnye na Gasogi hari abakinnyi tudafite nkeka ko kuri match ya APR bazaba bagarutse barimo umwataka wacu Bienvenue mugenzi n'abandi bakinnyi bari muri kondisiyo nziza ndakangurira abafana kuzaza kuba nyuma ya ekipe yabo kuko tuzakina umupira mwiza